اوكي ديلني اوكي اوكي تفطيم مجال سارا بساري اذا نموزيمنزي فوكي نيبيكيري مجي فوكي وفيت ubwoba niyiruke mutemiyo nsiki maze twimuke biraryoshye ni nkibisheke ukomeze muheke nyitekeye kamulai yataye mulai walai walava nsinye sheke urubyiruko ni rubyima maso nubihagukire rubirwanye batere biyikirize niba bara gutera biyikirize babure niba hamagara mu maspesi babure niba mara gutera bakiyikiriza bazageraho ubundi bivanemo bazatoroka niba ari ngo bazatoroka hehe baratoroka bazatoroka bwa kabiri kuko ubu baratoroka niba ari mu gihugu bazatoroka bazageraho bicukurire si kabiri kuri kabiri Yadi mkomia God Bad Boy Shata Kula Believer Champion Most Conqueror For Real The Teacher The Preacher Conductor Vibrator Kaboom Fire I'm Mr. Dreams The Top Baddest The Top Connector The True Monster The True Hustler The Humble Man The Most Unusual Girl The Motivator The Extravaganza A Number One Rapid Test Boy I Live The Life I Love And I Love The Life I Live The Top Shata Number One Baddest Energetic Man Big Energy Wagwan representing Karicha right now, Beat Killer alongside Nessa. Let's go. Harabo numvise bafite ishyari ngo nuko turi clean mu Rwanda. Hari nabo nkwiye guha amasomo batarasobanukirwa u Rwanda. Hari igihe nibeta maze nkicara ngafata ikarita. Rita. Hamanuka burera uzagere rubavuzambwira. Ndetse nanjye nyihagera nutabona haramuhumurira. Ibaze ko birenze ibikene uza kusura kumva wahaguma abakaraza bavuze ingoma tumeze nk'inuma ziri mu murima abashaka kutwikomandagira ngo mbabwire ko basigaye inyuma kuri Rwanda rutemba amatanu ubuki waza utubwira iki umutekano furi ibintu biri kuru bitubyite ngo iki visit Rwanda visit Rwanda visit Rwanda igakondo y'ubwiza ama Bloski visit Rwanda visit Rwanda visit Rwanda ni gakondo yugiza masiski wow another one let's go another one papa urubyiruko urubyiruko natwe nditwa gute nguha turi kumuvuduko oh yeah ni koko koko turi kwagura amasoko amasoko hirya no hino baraza umusaza ari kwisonga yeah let's go skiri hirya no hino baraza umusaza ari kwisonga Ungu twamaze no kubishimangira ejo yarabiberetse yagize byarabaye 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 umuntu tarashyize igipfunsi kugikumu ntago byari gukoma umuntu tarashyize igipfunsi kugikumu kugikumu uwo muntu nabwo turi kumwe ntago biri kumwe ntago tuzaba kumwe ntago biri kumwe ntago biri kumwe kuko twegwe buri wese wajyanye igikumwe cye yatanye igipfunsi Gira gutye. Yeah. Gira gutye. Nimvuga ngo ghetto youth mwese mureta muvuga ngo aha. Ghetto youth mwese ahantu muri. Ghetto youth. Aha. Ghetto youth. Aha. Ghetto youth. Aha. A big energy, big energy, big energy. No bad vibes, no negativity. We don't smoke negativity. We do positivity. We don't smoke negativity. I do. Positivity. Boom, you tina dede. A bit killer pandede. Anessa pandede. Yeah. Uyunguyu. Uyunu umuryango. Ini famiye. Njeni chayi umuryango. Njeni chayi umuryango. Waba ghetto youth. Miasia nobody cast. Rastaman bees up a planter. Patatia unia umuryango yao. Umugore n'umugabo. Nagari ya umuryango. Wabi yus. Nagari ya umuryango. Kare. Ya umuryango natuwa tunama tukwa. Kare. Natuke turimukaj. Wawata tuhanda. Nanu go wabibona. Bobadinzeho ahubwo muningire batagira uwiruka kabisa hakiri kare ye nkuko ubibona turi kumwe na Beat Killer ndetse na Nessa n'umunyamuziki Beat Killer n'umuproducer kama n'umunyamuziki by the way mubyumve neza iyi famiye mubona hano na abanyamuziki bitabaho bitarabaho na abanyamuziki bari underrated kubera ikitwa toxic showbiz kubera abantu babitugira muri showbiz bakabona abantu ngo ntibakwiye ngo kugerayo ngo ntibakwiye ngo kugira gute baka ibirego bikaba byinshi bakoze indirimbo bageze se bazagumayo bakoze indirimbo ya campaign aba bantu mubona ubuse bakandi baracyayirimo kandi ziza sana nicyo kibazo urumva insaza ariko abenshi mwanze kuvuga aba bantu rero uyu munsi bagiye kukabamenera bagiye kubabwiza ukuri mugiye kutubwira kwanza ukuntu mwabayeho mwihisha muri mu gihugu cy'amahoro mu gihugu cyanyu kandi umusaza navuze ngo yo
iki ni igihugu cyanyu akakibaha mwabo ubwo buzima mwabayemo ubyaye ubwo buzima tumazemo igihe kinini kuva abanyarwanda batubona mu muziki ubwo buzima tuburimo turi abantu udashobora kuvuga ngo ntuyaha udashobora kubwira inshuti yawe ngo ngwino kubera ibintu bazanye urumva umuntu arazi wawe ugasanga mani agutayemo ngenzi game byita kuko bagutamo nubwo abantu bavuga ngo baraza ngo bakakuruga ngo bakagira gute nagaruka wakinwe numwuka baraduhishe natwe turihishe barabyumvishe natwe turavuga tuti aba bantu reka umuntu abavemo abagiye no kwikinga hamwe ho ruhigwa mani wagira ngo mwana hano ngira ngo turamafuko ibintu byinshi iyo mpamvu kabisa iyo umuntu ambwenga ari ku mihanda mpita mvuga ati uri yewe muri no minsi dufite movement y'urubyiruko dushaka ko urubyiruko rwishyira hamwe rukarwanya abantu bose babiba urwango mu bandi yaba ari muri showbiz yaba ari mu zindi sekiteri zose ariko twebwe umunsi turi mu kitwa showbiz cyangwa se ababarizwa muri showbiz ni entertainment uyu munsi turashaka guca akavuyo na kajagari no gucana agasuzuguraho kari kuri social media kabamwe bita ba bloggers influencers birirwa bica ingemwe niki cyatumye uyu munsi Nessa atari umuhanzi uzwi ukubita nkuko abandi bahanze aho bakobwa tuzi mwegere twicarane nanjye hanga utubwire ikintu cyabiteye Nessa kandi ntubeshye utubwire ngo kuba uyu munsi imboga barabizi ko ngiye ntajya ndya imboga uyu munsi Nessa n'umuhanzi mwiza n'umuhanzi kazi mwiza wo mu gihugu cy'u Rwanda ariko ntajya arenga umutaru biterwa n'iki no kuvuga ngo niba twakozaga kundi hano gutya tumeze undi muntu wese watwinjiramo no dushaka ntago twakoraga kundi gutya tumeze ngo hinjiremo hano umuntu tudashaka hari uwicara hano ukamwegezayo kuko hatari icyo muhuje kuvuga ngo ikintu cyateye ibyo bintu nge ntago mbifata nk'urwango rundi ntago mbifata nk'ubugome bafite ubwoba harimo ubwoba cya mbere cyo gutinya yuko ewan gutinya competition uko ngo banyizeye uriya mufungo baha The Ben kuri stage ukawumubita wallahi mwatahana staging ya Cardi Nese yagoreka ngo baze ikibazo rero ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo bitabaye nibyo ngibyo hajemo imyuka mana this industry irimo imyuka iri kurwaniramo iyo myuka niyo ushaka ko muvuga iyo myuka niyo ushaka ko tugaragaza harimo ikitwa imyuka mibi harimo ikitwa nge mbyita ba diamond harimo ikitwa ba diamond ba harimo niyo mpamvu ubona hari igihe umuntu avuga ngo hari abahanzi ngo bagenge ikuzimu ngo hari abanzi ngo bagize gutya ukabona umuntu ahise yitanguranwa aje kuburana ibyo bintu birahari ni mpamvu hari urubyiruko rwinshi rudafashwa ni ibyo bintu uri muri ako gakundi baramufasha uwemeye umufutu bakawumena baramufasha utemeye ko bamena uwo mufutu ngo bagushyire no muri ibyo biboro byabo menya yuko bagushyira ku ruhande bakwegezayo niyo mpamvu ubona hari nabo bari barakiriye this time babarekuye bari kubazimya ugasanga umupeti yarari hiti niwe wamwizamuriye mu myaka ibiri ishize none ubu iyi industry twe tuyimazemo imyaka 11 wow imyaka 11 turuyibamo ninzi ko tuzi ibintu byinshi you know everything ni ukuvuga ngo iyi industry niyo tuyimazemo icyo gihe ugasanga umuntu araza akajya ashaka kukwegezayo abapeti bajye bicara banacunga avuge ngo njewe kubera icyo ataringe kubera iki bari kunyegeza baremera bagaha stage umva n'umuntu ukije mu gitondo bakabyuka bakamuha stage njye Nessa ntarabona stage n'umunsi warimo bivuze ngo ewan man ahantu hari satani nta kintu kizaba reka ngaruke kuri beat killer n'umu producer akaba n'umunyamuziki wowe nko muri 2018 2014 nibwo nakumenye ewan ukora imiziki ya danje ewan ya danje ariko ndavuga wow urwanda rufite abajene bameze gutya 2020 ibiki tukaje tunahuza n'ibiki nibuka ko hari igihe cyageze wufata umwanzo wo kuzajya ukora indirimbo ya buri mwaka tuvuyemo uvuga utanga amakuru noneho y'ibintu byaranze umwaka muri showbiz by'umwihariko biciye mu muziki wowe nka beat killer iyo myuka Nessa yavuze urayizi urayibona ese wowe niki wayivugaho ese wowe niki cyatumye abantu batakumenya kandi uri talented hari ikintu nge ibyo nakomeje kuvuga hari ikintu gihari cyo kugira ubwoba igihe duherukana nawe dukorana interview bari batwibye cano urabyibuka ura munsi waratuvugiye tuvuga yuko tugiye gufungura cano cyashye twafunguye cano ubu hashize imyaka ibiri iyo cano tumaze gushyiraho indirimbo 230 mu myaka ibiri indirimbo 230 umunyarwanda wari wazikora niyicara bivuge
muri icyo gihe mu myaka 2 indirimbo 230 harimo video cyano yitwa gute Nesana Beat Killer Nesana Beat Killer iyo cyano murasanga mujye hano hasiga to kuri kino kigano murasanga ho link muhite mukirikamo niba mwumva abeshya murebe akore subscribe ariko ni indirimbo nyinshi hano mu Rwanda twagize abaraperi benshi nagiye nkora indirimbo mfite indirimbo y'iminota 15 ari verse gusa mfite indirimbo y'iminota 20 ari flow gusa nta karasi ariko nkora nyambaga zanyu mukajya kuzishyiraho umwanda udafata abajene nk'abangaba ngo bashyire akantu bitwaza ngo bano ngo bakora indirimbo ngo zivuge ibintu ibinibi ngo zirimo ngamagambo y'urukoza so reka tubivuge indirimbo 200 ngo yaba ari content imwe reka nkubaze amagambo y'urukoza soni arenze kubona ibyo bakora arenze ibyo bakora arenze ibyo bakora naya gakora umuziki ubundi tarano niki n'Imana ibaratanze ivuga ngo gikoresha uko byumva ariko yo hajemo condition ukambira ngo ndakora ikintu kuko ngo arico man birarenze tu bitwira urukomeje urukomeje inaye ndi kuvuga indirimbo 230 mu myaka 2 Nesa na Beat niyo cyano turakora twageze kuri level tugitangira gukora ibyo bintu kuko cyano nayo kuyitwara twabonye yuko zirenze mana izi ngofero mwa ngo basige bafata n'ikiganiro ngana ngo banakoka kureba ngo bakazuminga ngo bagakurura amaso yango bakayavugiraho tuga amaso yacu arimo amaraso ya Yesu amena amena nabavuye turabatera nabyo bazi nabyo bazi nabyo bazi baratubona bagatitira baratubona bagatitira batinya kutwakira mu dukundi twabo kuko bafite ubwoba bakarebera umwuka wa Yesu kubikorwa ariko Yesu ni umuntu ari muri twe icyaremwe gishya ntabwo Yesu agaragara ngo ko wasutse ibire ibiryamye ngibi gize gute ngo mwitabi ngo nturinywa iyo ni condition zijyanye n'umubiri uzanabora so Yesu we areba umutima ari mu mitima yacu araho ngaho arimo aragukomanga warakaye ko turimo kumuvuga Yesu yaratsinze bari gutitira yaratsinze baratubona bagatitira Yesu yaratsi cira cira cyane bataranabaho Beat Killer yo wowe ni iki iyo myuka uvuze ni myuka imeze gute hariyo Nesa avuze ariko ndagira ngo twumve specific iyo myuka iyo myuka hanigaragarira hambere dufite urubyiruko rwinshi reka ndeke guhera kera guturuka muri 2020 rwatangiye gukora umuziki nibwo twatangiye kubona move y'abahanzi benshi bagaragara benshi bahabwa platforms buriya iyo umuntu atapfuye abagifite ijwi rye iyo umuntu atagiye abagifite ibitekerezo bye ese abo bana bose ko bigeze muri 2024 bakicara hakaba bavugwa abantu babiri batatu tukababura man tukabura abahanzi niyo myuka nyine niyo myuka abo bana bagezeho ni ukuvuga ngo tukabura talented girls man nge mbivuga muri ubu buryo antikristo yarubiye barubiranye nawe kandi antikristo ntago azaza gutyo azaza afite imbaraga z'uyu nizuriya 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 bazi ngo bari kugenda hariya bakabahereza hit bakabahereza amafaranga bakabahereza power ngo bikarangiriraho ariko ntago birangira nabo narabatwara arazishaka arabibahamunda akabatwara arabatwara kugira ngo azabone power zo kugaruka yeah uri kumva rero nukuvuga ngo abana abana babasore batakiririmba bamwe babishwe n'ama depression iyo depression ni kwa kuntu baba bagusunitse barangiza bakakujugunya indirimbo imwe bakamuha hiti igihugu cyose kwambuka A1 ukabona byasakuje mu minsi biri umuntu ukamubura dufite abantu benshi ubu ngubu tutari kumva dufite ingero na nazigu dufite ingero dufite ingero uri kumva dufite ingero ni ukuvuga ngo iyo babonye ko batazagushobora batazanagushyira muri ibyo bintu ngo uvuge man I'm telling you guys mvuze oya nzavuga oya nkomeje kuvuga oya ntabwo nzabemerera kandi nzakomeza mbakubite uzamenyera nzamuhibye nararabye induru ziravugana mama yarahabye data nasize murabuye nuza shiduka mbakabye mfushiriza uwagusabye si icyo gihe ngo uzumusebye mu mugambirira kuza gusebya abandi rwose nabinubye nubwo dukunda ikigage rwose nacyo cyungura wanjye tuve mu bihe by'amatage ubwo nta muntu ujya ubinyange wakora ubukarani wanjye wanyonga ugakira wanjye wakunda icyana ukagita amagwa ibintu bikaba mu nanjye duhigira mu kivunge ushaka wese nazanye isunge ni gogo ni ingogo twarabyakiriye nuko itera ibishinge
umuntu waciye akenge bamutamo ya mama shenge igemo yahindutse kera kabose basete birenge heroin cocaine ibaba ni Mr Bean kilo in pesangapi imifungo n'imice wapi ni wabunza koga pipi ngubure guhinduka ifupi inkurivuzwe na papi miyofoni iri kuri tapi je mfite taki y'umufungo wambazici muri uyu muziki haziyemo n'abasirici zikwiye gutundurura abani gabakunda ipaki ubushori buterwa inoki nibikati by'ibisamaki wazuvuga iki ku isi yamaze kugwa mu mwosha ubu nakudamarara no guhangana n'ibigusha wo kundashisha niyurashisha nje ndikati usha mu ntambara yo kumasha uremani we rubasha twebwe dukwiye gupfusha ngaho nimufatiye mirongo mukora ama space mukora ama live ya Instagram muvuga uburyo urwanda rufite urubyiruko ruri talented ama gene bakikubona bakubaramo ngo fite umuntu dufitanye ibibazo wa muntu kira ariko ubundi bakikubona miyo mirongo mutubwire hari ama operation bigize bashaka kubashyiramo nkuko kabiri se gatatu nabo barabizi mutubwire ibikorwa nka bitatu bashatse kubakururira ari umuntu bakatiye baramubwira ati uri inyangarwanda arangije araduhamagara atubwira ati shumi zanjye umukobo yantutse ndashaka ko mumuhibye ushaka ko tumuhibye natwe twaramubaze turamubwira ati none wowe dukubite miyo mifungo ubundi ibyo bintu turebe ibyari byo mukobo uyu mufungara ushakara ubura none reka mubwire ni nkuru nubwo babasakuza kuri nta nijana mana nta kintu bariho nta kintu bariho ni kwa kuntu ni kwa kuntu nta kintu ufite ukavuga ubugambo bwinshi kugira ngo wihe icyizere bari kwihicyizeza uwo muntu ndi operation wayiguhaye Satani Father nge ni ubwo nyine nuko dusigaye tumwe Satani Father yaguhaye operation yo kuririmba ku muntu uri kumva none uwo muraperi mugenzi umuntu se wamubwiye ngo ni inyangarwanda kamutamo mu mirongo nawe umuntu witwa Betray reka hano nababwiye ngo urubyiruko mahaguruke turwanye inyangarwanda ati ni mumufate mu muntu kire yabwiye ati ndabaha amafaranga ayo mushaka zo ndabamukora indirimbo mu muntu kire yambabaje Nasugurumba yabataniye nawe. Urumva ataniye nawe. Nibwo umuntu yamubwije ukuri. Kubwire twebwe ntagari uko bigenda. Ntago twakorera gutyo for free. Duteme imifungo. Tubona n'imifungo naye afite. Tubunana mba sha mwana reka nkubwire. Barakonje. Babashaka none uje ikintu gihari. Murumva babantu birirwa basopanya bateranya abanyarwanda. Babayeho kugira ngo basopanye n'abahanzi. Uri kumva neza ukabona njyewe na Bitkaya turi kumwe ariko turaryanira na menye turahekenanye bagashobora bakavugana na Bitkirukwe nawe bagashobora bakavugana ngo runaka ngo runaka ngo gutya ngo gutya kwa tuntu two ku ruhande wapi ariko murumva mutananiwe bafite amanyanga menshi ariko muri Kigali murimo kwihangira imirimo murimo kwirwano stand up uzamwumve ko uzamwumve muri spaces zose ubu bwo mbivuze araje mukanya ahita yikundishwa kuri Bitray uzamwumve muri space yivuza uyahubwi yivuze nesa na bitwe akavuga ngo kongize ubwoba ngo ngabo tube tubaretse o rero ni inyangarwanda bazatitira mpaka barabishimangiye bazatitira mpaka inyangarwanda no turazanze wapi uri kumva bakanza hari bazaye yabahaye operation ngo mukore indirimbo kuri Bitray mutuka wumve nabyane nababwiye ngo bateranya abahanzi bateranya abanyarwanda bari imbere mu gihugu bo batari mu gihugu tukajya turya imboga arabizi kamenyereye namuhibye mubana azamenyera twene gasepo twene amici nagukubita mpaka tugusanzaho bivuze ko hari abandi rero akoresha bigakunda ni ukuvuga ngo rwa rubyiruko rufite ubwoba rurakomeza n'ubundi rukarwanya bagenzi babo bakababeshya ko bazamura abantu uri kumva neza umupeta avuye home nta nijana afite nta namba bari kumubeshya ngo tuzaguha ngo direct ngagukorere video bro kwara peveye tuzakora izo audio mpaka noneho tugera kuri video ni ukubanura ngereka nibwira urubyiruko ruri Kigali abajene mwese muri talented mushaka platform abo bajene bareke kubabeshya tuzabashyira kuri platform ya Yego TV show nta muntu hano uzagushyira kubabeshya ngo bagiye kuba promoting baraba promoting iki ko barimo kubabeshya yego hari kumubavuga aba ghetto youth mwese mugomba kuza mu kicara kuri Yego TV show niba ufite indirimbo imwe ushaka ku premieringa ngwino niba ufite ebyiri niba ufite eshatu ngwino hari ukuntu bavuga ngo bavuge abagusabye amafaranga ngwino bavuge abashatse kukwica ngwino bavuge mani buriya ni kabone niyo umuntu yagusaba amafaranga ibyo byo kwicana none wowe reka ngira akantu mbatamo na his excellency yarabivuze umena amaraso y'abandi ayawe akakumiramo uzi ibintu bakenyereyeho ahubwo none abapeti bamwe ni batazajya baba amaso bazajya banabica
kuko no kuvuga ngo yego hari namba ribaho hari namba ribaho irwa ihuje abantu bari birakomeye cyane ubu yaraguhamagara akakuvana hano akakujyana mu ntara just abo bose bagukurikiye ugahita ukora accident ya danje ako kanya ni mudahaguruka ngo musenge mukore uyu muziki musenga murahagarariwe mwajwemo mwarinjiriwe man hari ibintu bavuga ngo hari intambara ya babiri bari kurwana ariko abandi babiri bicaye bacecetse niwo bari kuyungukiramo rero mwirwanirira abo ngabo bicaye mwirwanirire ese kuki ibi bintu bije industry ijemo ngabo bakire yego yego kuki aribwo bije kuki ibibazo by'ubutinganyi mu bahanzi kuki ibintu mbabarira mbabarira abana bose babakozemo bakozemo akazi umupeti aviwabo bamwe bakavayo bagurishije n'amahene akazi naho ikigali man mama wamwohereje amubwiye ati mwana wanjye genda ukore ngufatiye iryiburyo wallahi mama kazacyura isanduku uri kwibaza icyo kintu reka mbarabureka no kana abantu mwese muri mu kitwa showbiz mukorana n'izi nyanga rwanda muziha makuru namwe byanyu birageze byari byaho byarangiye byaratangiye yarangiye mu kitwa showbiz ani kigali bakorana nabo bantu time yarangiye barateguze bose bazabagumana barabakoresha byarangira bakabajugunya baramukoresha babona agiye bamumaze bamusize ari gipamara bakajugunya bamubona mukabona umuntu hano ngo afite ngo kanseri ati bagahita bamunyerera faster kugira ngo atazavuga byose anagarura ubwenge uri kumva rero hano ibintu byahinduye isura niba ubona ukabona ngo abantu hano bari kugufasha ngo bari kugupostinga mwana 10 bifite ikiguzi ya ufite icyo uzishyura abajene ntago babazi impamvu tuba twarirwanyeho bifite ikiguzi hari abantu batwaza ngo se ko musohora indirimbo buri munsi ni mwe n'umwanya wa mufate n'umwanya wa promotion promoting ejo uzabigize byihorere nishuze ibyo wankoreye byihorere nesa na beat kwa tugeza na muntu n'umwe uradu promoting abanyarwanda yego yacu none nakubwiraga twafunguye imyaka ibiri byafashe umwanzuro bakakwikunda subscribe 151 ibi turi kuvugana hari umuntu urabona hoye wese wa muri social media ku ma social media hari umuntu urabona wa du posting mwe mwe muri mu bantu nzi ba du posting bashaka nyine aho byashyushye nesa nababwiye ngo gaskwere ugahita ubona ibyo nibyo bashaka ibyo nibyo bashaka nirirwa nukana ahubwo wababwirisha z'umuntu aba bafitiye nana baterura nka badini imirongo iri hafi nesa imirongo iri hafi game ni okay okay move ni okay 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 deal ni okay okay tufata uyu mujyi abasare abasare izo nyo muzimenzi ifoke nibicere mbyifoke ufite ubwoba niyiruke muteme iyo nsiki maze twimuke biraryoshye ni nk'ibisheke ukomeze muheke nyiteke umulayi yataye umulayi walayi walaba nsinye sheke iri joro na baye wa peke nyego kazigwamo nzita minseke zira pesuka ndagaswi genge yakwicira ku nyuma hindura move dufata isi we run the peri berasi va ku mucukuzi wa gatsi turapakura mbarure ndagaswi pakuri pakuri busha swi Vanga essence na wisiki ni mirufinga ku rutoki yuguyemo nabi ni kancho ki wazumbaza iki Game ni okay okay, okay. Move ni okay, okay okay Deal ni okay okay tfatuye umujya basara basare izo nyo muzime nzifoke nibicere mbyifoke ufite ubwoba ni yiruke muteye iyo nsiki maze twimuke yeah very talented family very talented katwete mana ka message homi yanje aho kubipede byafumuka igumira kwa nyoko shumi yanje baragushuka abo barashaka kugucimoko imihando yarahindutse buri wese arabagaga koko ibyo wabibaza kitoko we yabareke yayo masoko umuswera ngo ni shitani yafashe urubyiruko arushyiraho kese uramuhamara sagupese n'uburicyo kumwaza bisese urubyiruko rwatunaye mu gutigita imifungo rwajigaye iyo myuka yabasahuye n'ukwikaraga kw'ibyo binagana ubwona n'umukiri mutaraga uri nko kwisha guturaga barayimena n'ukunoga hari ukuntu ngira ikiniga iyo mbonye umuntu igutega nakindi ni ugusenga cyangwa tunangurwe n'izo njaga ubutinganyi bureze ibintu tutari twariteze ugiye mu kabaruheze n'usoza bakume niyo zeze igihombo kuri pusi sosi yagagiye mu ikukusi iyo mico n'uburozo ushatse wakwibera akazizi igihombo kuri pusi cat isosi yagagiye mu ikukusi igihombo kuri pussy cat nuko bimeze nakubwiye ni ibintu byawe bigiye kurangira biri kujya ku kadomo nawe uri guseka iki murete guseka ubwo n'abafana bajye baba maso manje yego nabwiye urubyiruko nababwirani bano bantu
bateje akajagari nakavuyo muri entertainment bari guserebura ngo batungo bafunze insengero ibaze insengero ba mu mutima izadufasha igire gutyo ifungeho nk'umuziki gatoya babanze bagende bitekerezeho babeho reka ngugire yabo no gusunga insengero ngenda bishima uzi impamvu cyambere mbishima insengero nyinshi binjiyemo nibahizuke banze bavemo abarokore bibusanye banze basenge ritondokanye n'isambu binjiye mu gitondo akajya mu rusengero ngo ndapakurayo batanu urupakurayo batanu bawe reka bigumire mu rugo basengere mu mitima uzi impamvu bagira hano ari igifana cyinshi kiriya gifana batakibonye icyo bahemberwa ntacyo yaba niyo mpamvu nababwiye niyo mpamvu nababwiye ngo twe twabateye mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu niba turi no kubasigaho amaraso ya Yesu mu izina rya Yesu barebye nabi kabakokana mwebwe baratsinzwe guhera aka kanya baratsinzwe ikintu kizababaho nibakomeza ibyo bintu uriya musaza mana araguha ariko akakwishyuza ibyo wawe mani mupevere twihuze turya ibyo bitanu byacu turya ako gacumi kacu uri kumva ariko mu gihe cyose mukiri gushaka gutsindira iyo mifungo myinshi n'urupfu dore rurasomye gutya shitani agendana n'urupfu dore umeze gutya shitani gutuma kwiba maze akanaguhururiza imana igutekera ubuyi maze ikanabuguhoreza iby'isi bishirana n'isi byose ni ibipisi abagabo b'amakwisi abagore b'amakwisi bazabisiga ku isi shaka ubugingo buhoraho naho ubundi ibi byose bizavaho shaka ubugingo buhoraho naho ibindi byose bizavaho hanyuma bitkila wowe iyo urebye ku mihanda cyangwa ku cyitwa social media urwango rusigaye ruriho rushingiye ku marangamutima rushingiye ku kwica mental health z'abantu rushingiye ku kwica amarangamutima wowe ubibona gute nka bitkila ngiye ukuntu mbibona bamwe ukabona ntibahinduka oya ni bamwe babikora rubyiruko ngiye uko nabibona nabibona mu buryo bwinshi ahubwo navuga uburyo twabirwanya ibi bintu urubyiruko ni rubyima amaso batere biyikirize niba bari gutera biyikirize babure babure niba bari gutera bakiyikiriza bazageraho ubundi bivanemo bazatorokera he baratorotse bagatoroka bwa kabiri kuko ubu baratorotse niba ari mu gihugu bazatoroka bazageraho bicukurire si kabiri kuri kabiri bazicukuriramo bwawe nkamishori yaka dukora ifuti bishi yananiranye muri isiti ndahitamo impempe imeze nka kembe otomatika aramaze atembe oluwa feleme etuwayikomeye wenzu yisome mazu yavome batiwe idicome icupa risome n'izigukome cyangwa uzikome turi kubuguza nyasho wowe nshaka hinasho dore bebi shaka itoso we kwata uzubata beta rata ntujyune za leta turi mu gituwa nibwo wankureye ibara ndaha basunda bitubishumi by'ibirara aho bigeze birarara ntibisohoka mu ibara biragara biragarama mu migwegwe niga ntukoreho kuko birasomana n'ibinikoraho one to the double shot of fedeme uramda da wari horo mumene gutumurya kandi udafita mabya twe niturya turari bwanda kakurya gute wonje akantu gute wonje akantu gute ufite umu girlfriend gute gute wonje akantu gutumurya kandi udafite niki niki twe niturya turari bwanda kakurya twe nitujya tu ewani niba uzi kuribe ukabuzi gutera amabebi magenzi yawe twaremewe kuribwa mwebwe ntabwo twaremewe kurya gute ufite umu boyfriendi gute hamwe n'umu girlfriendi nawe byibaze kuba ufite umu boyfriendi ufite n'umu girlfriendibikwe n'iki n'iki tugahurura mu giko tukagenda tugataha ubukwe kandi ubukwe kandi ubukwe umugore ari umugabo umugabo ari umugore ubwo sesha niwe nari mvuyeho nesa wowe iki kintu cya cy'imyuka mibi ariko ishingiye ku baryamana bahuje igitsina ubutinganyi urimo urabibona gute muri ino by'umwihariko muri ino minsi by'umwihariko muri entertainment bimeze gute bimeze nabi biravuze ubuhuha hari abantu batarimo kubyemerera ko bihari ego ko mana uzi ko babatinga ni babura bazatinga amahema
abacuruzi bapa. Urabura batigaza ati ngamahene cyangwa baje gutinga intababa hanye sadaga. Baragowe mu minsi mike mugiye kumva abapeti bafite ibirwara. Shashu. Biri soon. Ntabwo biri kera kuko batangiye kwangirika. Bakabwiza ukuri ibyo bintu by'ubutinganye nimutabishyira hasi. Nicyo Sodoma na Gomora yarimburiwe. Ngaye baze ko hano ikigari hani ikigari dufite abantu. Ibaze kurimbura Sodoma na Gomora ugasanga njye na bitira ntabwo tubyemera. Umva batewe ishema no kumva. Mese waruzi ko ngubyigisha ururimi rutazagobwa. Ukumva araje agiye muri space aravuze. Ari umunsi ururimi ruzagobwa. Ngo bundi bwo mbaye mutinganye ngo si uburenganzira. Hari umunsi ururimi ruzagobwa. Urwo rurimi hari umunsi ruzagobwa. Urwo rurimi uvugisha ibyo bintu wigisha abantu wigisha abantu. Bikore bagupanure bagupayure urangire. Utazi ubwira ngo yewe ariko nabo kwa kuntu babona hiti yabuze umufungo wabuze bamwe bageraho bakabyemera umuntu wese muzabona muri iyi mihanda ewanu uri ku trending bakamuvuga nose bageye bari kumuvuza baba ari no kumuvuza ubu umva zandivuze ndo umuvuga akaramuvuza uzi baba zivuze babadida babadida ndirongiri hafi hagati ya byanyu dufite ibibazo kaduzen no kugwa muva misi tubamo ni shen dufite ibibazo kaduzen mwisi nshya ntacyo wageraho na sen aya madeni nashira turara dupfa amafura bakire bigaragura abakene baserebura iyo wambaye imbuto urabagufata nk'ingetura na n'umwe wakurabira akenda yakuremera impfubyi nakirengera turara turira umunsi zaturabura tuzakaritura iminsi iragukamura niwaza undabura umunsi uzabona inzira uzacu ndabura mbanaraye butunda mu kigunda na unkunda iyo mbonye ikijumba ndaguguna sindurumba abirinda agasumba arindwi n'uzuzi y'inkumba njye nabaye nk'igisimba n'ubugari ndarumanga turabakene gusa dufite amakenga nubwo benshi batunenga na upfana amafaranga hari abagenda agenda bira tuburanga kandi byose ni umuyonga turi ku isi y'umwaga navutse mbyiga n'impyisi zihuma nakuze ku mihanda ndeba barara basumba nkavaga rwose nkajya mu gatsata nkigarukira ryose nkicarana n'abatama nyumva ku itariki 11 nibwo namenye ko umuntu atajya agira ifoto imwe nsanga umubyeyi ari kubise muganga ati mubise abanza tubwire se isaha imwe ebyiri eshatu uwo mwana aravuka muganga ahita amanuka ajya kuzana ishuka ubundi iyo ugisohoka ibintu birahinduka wari inshuti na nyoko aragufata nk'inkoko muri ako kanya ubwo umukecuru yahise agenda ibibazo udafite n'umunsi ugakinira irenga abo bose bagucira amarenga harimo ingona n'inyamaswa ntago badukunda walayi life iri karaga ukaba ubundi ukikaranga utisa kindi zaba ibyara ikindi reka urakaba uti ndigere mu bihumbi bafashe uyu mugozi dukomeze tubyimbe ni beat killer ndetse na nesa nibo turi kumwe hano kuri yago tv show a ghetto youth. A big energy thing. Dufite membership kuri yago TV show wifuza. Kudushyigikira. Dufite two packs. Dufite big energy tukagira na tubatemo. Wowe uhitamo iyo ushaka. Aba members bafashe premium cyangwa se bamaze kwiyandikisha. Nibo mubona exclusive photos, visuals. Abandi baba batabonye mukomeze kudukurikira muri benshi mukomeze kudushyigikira may God bless you tumaze kugana ku musozo ibingi mubona bikomeje gutya tugakomeza kugira abantu bameze nk'imungu imungu zimunga industry zimunga entertainment abatangaga ibyishimo barimo baratakwa kuri social media uyu munsi urujya kuri abantu batakwa kuri social media abitwa ba The Ben abitwa bande abo bose barimo baratakwa umuntu wese usa nk'uwavugisha ukuri nk'uwabarwanya umuntu wese udashaka kugendana nabo mu dukundi twabo nagira inama umuntu musana cyiza akinganiza nkahita mubwira ati cunga icyo kibuno cyawe cunga ikibanza cyawe ewa ntabwo baba bagushaka ntabwo umva ntabwo baba bagushaka n'ubu turi hano bagiye kuduhagurukira barahaguruka gute barahaguruka gute oya bahora bahagaze n'ubundi imyo barazipanuye ntabwo bakwicarira iki kunazo bafite aba big energy muguri cyo kino kiganiro cunga ikibuno cyawe ibisigaye baranakubona ubusona babone ikibuno ari neza bagutaho bagatavuga atari ku buni waririmba ngirani kandi ufite utunwa twiza ngo yaririmba ngo ikadukubitira abakubitira iminwa yawe bari kuyipiyora iminwa niyo iririmba haririmba iki kurimo tutabirwanya mubona ari iki kizabaho rero ngiye kubasigira microphone kugira ngo nimurangiza gutanga inama ndetse n'uburyo mubona byarwanywa bigakumirwa bigahagarara muradukubitira ku mirongo ubundi mudusoreze ikiganiro mutubwire ikintu mubona cyakorwa cyangwa aho bigana
biramutse kuguma gutya urubyiruko niruhaguruke ngo rubirwanye rurwanye buno burozi buri muri entertainment rurwanye ino myuka mibi iri muri showbiz tubirwanye tuvuge ngo this is our country igihugu cyacu tugomba kukirwanirira twe turubyiruko mubona byagera hehe ese mubona ari iki kibi cyazabaho mu Rwanda mu myaka nk'ibiri iri imbere kirenze ibindi byose nimpfu nimpfu nyinshi ababyeyi benshi kabisa mu mafaranga bakorera baraguramo n'amasanduku impfu ryo zo gupfa bakagushingura kandi abana babo kandi bamwe bangizwa n'aba bantu none bangizwa n'abantu muri cyane cyane peti wavuye hariya ngazi ibyo binabizi uza umuntu ufana baturuka hanze ugasanga umuntu yajanaje kutwinjiramo ngaje muri media akaza muri music atayizi utamubwira ngo abenshi ugasanga ari no kuri space kuri ariko ari kuvuga ngo nge sinkunda umuziki ngo nge ngo nakuze ngo uvuga aho iki wacecetse wacecetse aho kugira ngo nimba utazi umuziki uvuge wacecetse kandi ugufasha umunyamuziki ngo atari ikibazo nago bibaho icyambere gihari umuntu ari kurwanya nakindi n'urupfu kuko mu myaka mike bari guca umuryango nyarwanda twakuze tugendera turebera ku babyeyi bacu kuko baratwibarutse barabanye baratwibaruka ariko umwana wakubiswe rimwe kabiri gatatu mu kibuno akabiryoherwa akaryoherwa ayo mafaranga birarangira apfuye atabyaye kandi mu Rwanda habaye ibibazo abapeti barakennye uri kumva leta yize kudufasha yongere niba ari inganda niba ari abana babona akazi bakore bemere gukoresha amaboko yabo inama mugiye gutanga nicyo mubona cyabirwanya hanyuma mudukubitire ku mirongo mudusoreze ikiganiro ni mutubwiye nicyo namwe mwebwe mugiye gukora cyangwa icyo mukangurira urubyiruko kugira ngo iyo myuka mibicike hano mu Rwanda ni ukuvuga ngo leta idufashe habeho yaba inganda yaba kuzana ibintu bitugira bize bashyire hari ibibuga abana bagende bige nkuko batuzaniye ikigo cya Nyundo nyine abantu bakajya bagenda hariya bakaba bize abantu bagende babe bize kabisa kuko abiga umupira abiga iki ari kubyuka akavuga ngo ndashaka kuba umuhanzi yaba atabishoboye bakamubwira bati we niba wemeye condition turamukugira umuntu akaza akaba umuhanzi aho ngaho bundi bakamushukisha amafaranga rero ndumva ari icyo ngicyo kuri njyewe icyo ngiye nsanzwe nkora mu buzima busanzwe ni mu mirongo ni tubinyuza buri munsi kugira ngo tubatamo wa Rwanda kuri guhari urubyiruko ni udufashe rusohoke muri izo boro ya shumi yanjye aho kumferu kansekera wamenera urabizi nacyo ukora mwirigaruri ingegera yo kwigurira pepa nana pozo na sigara kuza gutigita mura nacyo ukora uri yahura ugambanira manigari kwiyoza ijeni zigusiga uba witwara nkinga gunywa amayoga nabinaga waneje sonda choka gusa na sheni dacika wareze so kwiba beka maze nyoko araguseka ubwidi mu mufuka soza zugahubuka amaniga yaroko kukazunya na yimguseka ishaza mu maniga urateranya amaniga muziko twakuniga twarenzaho tukanywa inzoga Jipin drill ni gano za nubusazi turakuniga. Niga. Jipin drill ni gano za bona maniga jeze kwa mbuga. Mbuga. Jipin drill katumizi njogadu chomizi njagadu powe. Poa. Deal ni drill. Difri ndimo kubona majini. Zanumusini, mazi tugura kanini. Kumihanda bisabi sene inana guteza majini. Washiduku firia kwisi ni buru umutesi. Washiduka yushko ni pusi wahawe numutasi. Dini dream umuji byagera mu cyaro bikabizo niji. Niji. Niyo wadandaza amagi na mbuzi ya kudome ku rumugi. Nasara umuhigi toki. Naza gukabya uhamagaza jeki. Jeki. Umuhindurira amatariki atega umubuno bamena ipaki. Ni hejuru n'insazi ku mabeba afunze iyo misuzi. Natsindi y'ikiro zinkora diru namba y'ubunazi. Nge nguhora mu nzozi ufite ubwoba bw'uko nkurya akazi. Nahereye mu mizi mfite ibinzirika iyo migozi. Murapusi n'urumogi turi mwisi yobowe n'urugomo bibi yampa igikomo n'igiburayi ngafungwa umudomo nturi bugutemo kumkecuru hasize isomo niba yibukoremo karaga ukababa tunwemo ayo diko nguko bimeze muri big energy wallahi ni yewe.